hagize imyaka cumi n'umunani abategeti bari huhu bakandamiza rubanda tariki ya cumi na kane z'ukwezi kwa werurwe mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo icyenda na kabiri perezida habyarimana asinyana amasezerano n'aya mashyaka yo gusaranganya ubutegetsi noneho nyuma y'ukwezi kumwe gusa hari tariki ya cumi n'esheshatu z'ukwezi kwa mata mu mwaka w'igihumbi cyenda mirongo cyenda na kabiri guverinoma ihuriweho yari iyobowe na minisitiri w'intebe disi masi yaremye yari igizwe na minisiteri icumi n'icyenda irarahira ariko nubwo yemeye guhuza n'aya mashyaka agasaranganya n'ay'ubutegetsi ibi yabikoze ku gahato arapiyefu inkotanyi yari yibereye ku ruhande irebera ari na ko igwa n'urugamba rwayo mu mezi atandatu abanza y'umwaka w'igihumbi kimwe na kimwe mirongo cyenda na kabiri inkotanyi nazo zahise zereka habyarimana ko ari umutwe wa gisirikare ukomeye maze zimwambura ibice byinshi ubwo buri wese abona ko inkotanyi noneho zari zimaze kwemeza buri wese ko zahangana na habyarimana ubwo zamwibutsaga ko kweguha icyubahiro gikwiye RPF efu inkotanyi akayitega amatwi mu ntambara zimaze kumutsinda no muri diporomasi zamutsinze icyumutwe kuko mu kwezi kwa gatandatu k'umwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo cyenda na kabiri arapi inkotanyi yabashije kugera ku ntambwe y'agatangaza iyo kunga ubumwe n'amashyaka y'imbere mu gihugu ataravugaga rumwe na perezida habyarimana maze ya politiki y'amashyaka menshi yizaniye ashaka gutsinda inkotanyi imuviramo kuba ari iw'irwanya kubera kuyikoresha nawe biturutse kuri politiki z'urwango zari zarabase abantu bari bamukikije by'umwihariko abo mu kazu ariko sha uzahore uvumbi ibiganiro byacu utavuga reba nk'umwanya uba umaze muri telefone mwese muvuga mufite yahe makuru da reka mbabwire ntimufite interineti nimusure insinzi TV musobanukirwa amateka n'umuco w'igihugu cyacu mwungure ubumenyi nimuha kandi mudakoze sabusikarayibi kugira ngo ayo makuru meza akomeze abagereho insinzi TV isoko y'inkuru zicukunguye zica mu kwezi kwa gatandatu ku mwaka w'igihumbi kimwe na mirongo icyenda na rimwe perezida habyarimana yemeye ko mu rwanda hatangira politiki ishingiye ku mashyaka menshi noneho rukava mu nzira igendera ku matwara y'ishyaka rya emele nide ryari ryarashinzwe umwaka w'igihumbi kimwe na mirongo na irindwi na gatanu iyi politiki ishingiye ku mashyaka menshi ikunda kugarukaho kenshi cyane mu buryo bw’uko hari hatangaye ikindi kiragantego gishya mu mateka y'u rwanda kikanerekana uburyo amarembo ya demokarasi yari akinguye mu rwanda ariko nanone yabaye intangiriro yo kugwa kwa habyarimana n'ishyaka rye kuko rwose ntiyarashoboye guhangana n'amashyaka menshi yari yemeye gukora gusa indi ngingo tugiye kugarukaho kandi yihariye itaravuzweho kenshi ni uburyo iyi politiki ishingiye ku mashyaka menshi yihutishijwe kugira ngo ibe inzira yo kubangamira rpf inkotanyi mu rugamba yari yamaze gutangiza rwo kubohora igihugu ibi tugiye kubisesengura byihariye muri iki kiganiro turashaka politiki rero y'ubumwe nyabwo munyarwanda munyarwandakazi aho uri hose mukagenda wenyine mu gihugu cyawe tudafukamye webbyi ukagenda wemye ukumva ko nta muntu n'umwe ugomba guhakirwaho cyangwa guhakwaho kugira ngo ubeho kuva tariki ya cumi n'icyenda kugeza tariki ya makumyabiri na rimwe mu kwezi kwa gatandatu mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo cyenda mu mujyi wa raboro perezida w'ubufaransa wa franco wa mitera yihateranyirije abaperezida n'abayobozi ba za guverinoma muri afurika n'ubundi mu nama isanzwe ihuza ubufaransa n'ibihugu by'umugabane wa afurika muri iyi nama perezida w'ubufaransa yatunguye aba banyacyubahiro b'abaperezida bo muri afurika ababwira ko wari we wese ushaka kujyana n'ubufaransa mu ushya w'1iya kimyaka 99 ko bagombaga gufungura bakemerera demokarasi mu bihugu byabo bagashinga politiki zishingiye ku mashyaka menshi n'inteko ishingamategeko ubwo bisobanuye ubutegetsi buhuriweho ndetse bunubahiriza uburenganzira bwa muntu ibiyabibwiraga babategetsi kuko muri afurika henshi ubutegetsi bwari bushingiye ku ishyaka rimwe nk'uko byari biri mu rwanda rwa habyarimana na emelene deye icyo mitiwaya yasobanuye kuri iyi ngingo ishakaga kuvuga ngo nuko abaperezida b'abanyafurika bari bari aho hafi ya bose bari bafite ubutegetsi bushingiye ku ishyaka rimwe bagombaga gukuraho iyo sisiteme bagafungura maze muri ibyo bihugu bikemerera andi mashyaka atavuga rumwe n'abagakora ibi ndikubivuga ukumva ko mbivuga gutyo nk'inkuru ndi kuba risanzwe iri aho ngaho ariko mu cyumba aba baperezida bari bicayemo muri za kositime na za karuvati zihenze y'igiciro kandi bose barumuye kubera ko perezida mitera yari umufatanyobikorwa ukomeye w'ibyo bihugu ariko nyine kuko yari nka se wabo wa perezida muri batisimu ntabwo bari gutinyuka kumuvuguruza ubwo nyine byarinda yo bwana kandi iryo tegeko ryarebaga buri wese umaze igihe kinini ku butegetsi n'abandi bari bakibuzaho icyo gihe ibihugu byinshi byo muri afurika by'umwihariko ibyo mu burengerazuba bwa afurika no hagati byari bimeze nk'intara zimwe na zimwe z'ubufaransa maze ubufaransa nabwo bukaba bashebuja ubwo rero bose yari avuze kandi yari akomeje icyo gihe perezida mitera mu ijwi ritomboye yabwiye aba bategetsi b'abanyafurika ko bagomba guhindura ibintu vuba kandi cyane niba bashaka gukomezanya n'ubufaransa mu bihe byari bigiye gukurikiraho icyo yashakaga ko ari uko politiki ishingiye kuri demokarasi yagombaga guhita itangira gukurikizwa mu bategetsi bari bicaye mu cyumba mitera yavugiragamo iyo mbwirwaruhame yari yicayemo na jenare major juvenal habyarimana nawe wabwirwaga ibyo ngibyo mu rwanda imbere naho mu gihugu nabwo habyarimana yaratangiye guhura n'ikibazo cy'abantu bari batangiye kumugaragariza ko batagishaka kubaho mu butegetsi n'igitugu bishingiye ku ishyaka rimwe rya emele politiki rero y'ubumwe nyabwo munyarwanda munyarwandakazi aho uri hose ibi byose rero byabaye impurirane kuri perezida habyarimana ariko nawe akaba atarumvaga neza uburyo ubutegetsi yari amaranye imyaka cumi n'irindwi ntawe umuvugiramo. ntawumuvugiramo make ibintu byose bimushingiyeho haba igisirikare ndetse n'ahandi byari uko nguko habyarimana juvenali yari byose guhindura ntiyabyumvaga habyarimana n'abantu bo mu kazu bari batarabyakira neza kugira ngo babyumve mu gihe yari agishakishwa ibyo yabikora mu buryo byamuha kugumana imbaraga perezida habyarimana ahise yisanga atungwa atarabikora ngo bimuhire kuko ahise atungurwa bikomeye n'urugamba rwo kubohora igihugu yatangijwe n'ingabo za inkotanyi nako ntiyatunguwe kuko itegurwa ry'urwo ruamba ntiryamutunguye kuko muri za raporo nyinshi yari yarabibwiwe kenshi kuko muri raporo leto na na anatole nsengi yumva wari ushinzwe inzego z'iperereza mu gisirikare cy'u rwanda icyo gihe yagiye amwoherereza kenshi zamubwiraga ko impunzi zari hanze zarimo ziyegeranya ngo zitangize urugamba ndetse na christopher mphis yabigarutseho kenshi mu nyandiko ye roresozero kubwo yibwire perezida habyarimana ko hari amakuru yavugaga ko hategurwa intambara ku rwanda mu ntangiro z'urugamba ingabo za habyarimana zatangiye zitakaza urugamba ariko ingabo za rp inkotanyi zigira ibyago zitakaza mukuru w'ingabo general major fred gisa rwigema urugamba rugitangira ibintu bihindura isura ibyo byatumye ingabo za leta zarahise zigarurira imbaraga mu ntambara maze zikora ibishoboka byose zigarura ibice byari byaramaze kwigarurirwa na rp nkotanyi ariko nanone ku rundi ruhande inkotanyi zabonye umuyobozi mushya ni major paul kagame wari uvuye mu masomo muri leta zunze ubumwe za amerika arazafata inshingano zo kuyobora urugamba noneho mu buryo bwihariye inkotanyi za arapiyefu zongera gutungura inzira bwubaza habyarimana mu yindi shusho y'imirwanire idasanzwe mu kwambere k'umwaka w'igihumbi cyenda mirongo cyenda na rimwe ingabo za arapiyefu zafunguye gereza ya ruhengeri ndetse zinakomeza intambara kuri habyarimana ahise abibona neza ko guhangana n'inkotanyi byari bigiye gutangira kumuvura noneho afashijwe na marishali Mobutu yahuriye n'ubuyobozi bwa arapiyefu inkotanyi ahitwa nserere ni mu gihugu cya Zayire basinyana amasezerano ariko habyarimana ntiyayakurikiza ahubwo ahise atangira gupanga indi karita abigiriwemo inama n'inshuti ye magara perezida furanswa miterra iyo gahunda kwarakwifashisha gushyiraho politiki ishingiye ku mashyaka menshi ubundi muntangira ibintu byo gufungura politiki ishingiye ku mashyaka menshi ndetse n'ikintu atashakaga no kumva cyane ko n'abantu be ba hafi mu kazu bamubwiraga ko atari byo na gatoya ko byaba bigiye gutuma batakaza imbaraga z'umurengera bari bafite mu gihugu ariko mu majyaruguru y'igihugu nanone bari bafite ingabo za arape inkotanyi zarimo zibahabya mu rugamba mu buryo butavugwa rero habyarimana mu buryo bwa sitrateji na, na diplomasi yo kumer n'impamvu y'intambara bya rpf nkotanyi yahisemo kunywa umuti usharirawo kwemera politiki y'amashyaka menshi itegeko nshinga ritavugururwa noneho amashyaka agakora ku mugaragaro ibi yabitekerezaga neza kubera ko mu by rpf inkotanyi yamushinjaga harimo gutegekesha igihugu igitugu kitarangwamo demokarasi kandi akaba yari ashingiye imitegekere ye kwironda akarere n'irondabwoko ndetse n'uburenganzira butubahirizwaga ku baturage bose mu buryo bungana igihugu cyari cyuzuyemo itotezwa n'ikandamizwa ntagereranywa ibi byose rero habyarimana yarabibonaga ko neza neza byarimo bikomeza guha inkotanyi umwanya mu isi yose buri wese akazitega amatwi ndetse byanamuteye impungenge ko n'abaturage imbere mu gihugu bazazishyigikira birahangayikishijwe n'uko abaturage babaho utubo mu majyepfo bitwaga abanyenduga bakwiyunga ku batutsi bo bashinjwaga ko bari inyuma ya arapiyefu n'ubusanzwe noneho bikarangira bafatanyije n'inkotanyi bakamurwanya icyo ni ikintu iyo tinyagayewe atanashakaga no kumva bo aho kugira ngo inkotanyi n'abaturage bose yakandamizaga mu rwanda abunga imbaraga bamurwanye ahubwo yahisemo kwemera politike zishingiye ku mashyaka menshi kugira ngo ase n'utandukanye imbaraga z'abantu bashoboraga kwihuriza hamwe bakamurwanya ahubwo wenda bahurire mu mashyaka atandukanye kuruta uko bahuze ubumwe na rpf inkotanyi iyo ni yo yari imibare ye amaze kubyumva no kubyumvisha aho bategekanaga mu mpera z'ukwezi kwa 1991 yasuye yasue ihugu cyubufna maze nk'ibisanzwe yakirwa nk'umwana mu rugo mu biro by'umukuru w'igihugu cy'ubufaransa ni shanzerize ahangaha perezida Habyarimana uretse kuganira na perezida mitera ibijyanye n'inkunga ya gisirikare yagombaga kumwongerera mu rugamba rwo guhangana na arape inkotanyi yanabonye amahirwe y’agatangaza yo gutangaza umugambi we maze mu gifaransa cye ishimbiraye itangazamakuru ryari rimutegereje avuga ko imbwirwaruhame ya perezida mitera yavugiye rabole kuri demokarasi yamugeze ku mutima ko bishingiye kuri iyo politiki nshya ya mitera rwanda rwari rugiye gutangira ikiragano gishyashya uru rugendo rwari rukomereje mu bubirigi aho yakiriwe n'umwami w'ububirigi baudouin wari incuti ye bitangaje ari kumwe na minisitiri w'intebe w'ububirigi wiri fred martins aha ngaha mu bubirigi yanahavanye amafaranga agera kuri mirongo itanu z'amafaranga y'amabirigi ya yahise ajyanwa mu kugura intwaro zagombaga kwifashishwa mu ntambara agarutse mu rwanda hahise hategurwa inama idasanzwe y'inteko rusange y'ishyaka rya mrnide yagombaga kurebera hamwe by'icyo cyemezo cyo kwemera amasyaka menshi agakorera mu rwanda ni inama yabaye tarikiye 28ukwezi kwa mata mu mwaka w991 aho yari akeneye ko abarwanashyaka ba mlnide bamushyigikira mu rugamba rushyashya yari agiye kwinjiramo rwo guhangana n'amashyaka menshi kandi bikaba bitari bimenyerewe muri disikuru perezida byarmana yavuze uwo munsi yongeye gushimagiza bidasubirwaho ingabo z'u rwanda ngo zamenye amaraso yazo zitangira kudatuma u rwanda rusubira mu bubata bw'umwaka w'igihumbi kimwe na mirongo icyenda mirongo itanu n'icyenda arangije ashimagiza ibigwi n'amateka bya emeleneide ngo by'umwihariko yarinze uburenganzira bw'abantu ndetse n'imitungo yabo arangije itangaza ko emeleneide yari igiye kwinjira muri politiki y'amashyaka menshi nayo igahangana n'andi mashyaka kuko yanatangaje ko igiye kwivugurura maze muri iyo disikuru yongeraho inyuguti ya de kuri emeleneide ni inyuguti ihagarariye demokarasi anavuga ko igiye guharanira demokarasi kuva inemeye gusaranganya n'abandi ubutegetsi ni bwo yayise dede uzumva hari benshi babigarukaho n'uyu munsi bavuga ko mrnde ivuguruye yanongewemo demokarasi ubwo mrndd byari bihindutse mu voma republicai national pour developement ela democracy ikareta ya perezida habyarimana n'abajyanama be ko hari ukugira ngo bahuze mnd ari maze imyaka 18 na mdr yo kwakayibanda mu rwego rwo kwigarurira benshi bari bakiyumvamo politiki yayo kuko niba ubyumva neza iri zina zinakora guhuza ya mbere muvuma revorisiyoneri nasiyonari puro deveropoma ndetse na emudiyeli ya kera muvuma demokaratike repubulike kuko repubulike na demokarasi ntibyahoze muri emelini deyi yose yari imibare ya habyarimana yari arimo akora ngo yifashishe icyitwa politiki y'amashyaka menshi maze senye impamvu zo gutangiza urugamba rwo kubuhori igihugu rwa arape inkotanyi kuko imibare ye ko uguhuza ayo mashyaka yose muri politiki ye noneho bagahangana na rpf inkotanyi kuko we yumvaga ko abashije guhuza ayo mashyaka byari kuba ari igitego yari kuba atsinze kuko yari kuba amaze kwereka isi ko demokarasi ayemera itegeko ryo gushyiraho politiki y'amashyaka menshi ryasinywe tariki ya kabiri z'ukwezi kwa gatandatu mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo cyenda noneho ritorwa ku mugaragaro ku itariki ya cumi z'ukwezi kwa gatandatu mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo cyenda iryo tegeko riba rinashyizweho gutyo maze rero amashyaka nahita atangira kwikusanya no kuvuka kandi ubwo niko abantu bahoze muri emelendi barimo bayisohokamo buri wese ashaka kugira aho ajya byasaga n'aho ari ihena iciye ikiziriko kuko abantu bari barafungiranywe muri politiki z'ishyaka rimwe zibabuza kwinyagambura mu gihe cy'imyaka cumi n'umunani yose iki gihe rero amashyaka yahise avuka ndetse anahagurukana umuvuduko uhambaye ku kubwo ku itariki ya mirongo itatu n'imwe z'ukwezi kwa karindwi mu mwaka w'igihumbi kimwe cyenda mirongo cyenda na rimwe zimwe mu nca zari ziganjemo izavugaga mu bice by'amajyepfo zahise zishyira hamwe zigarura ishyaka rya kayibanda ryari ryaravangwa hiritswe ku butegetsi ndetse na politiki yaryo ariko noneho ziyemeza gukuraho paul muhutu ihinduka muvuma demokaratike repubulike mdr hajize imyaka cumi n'umunani abategetsi bariho ubu bakandamiza rubanda bapfukirana demokarasi bamuranira inyungu zabo bwite aho kureba inyungu z'igihugu cyose n'iza rubanda rwose rw'abanyarwanda ishyaka mdr rimaze imyaka cumi n'umunani mu bwiherero rigarukanye intego idakuka yo gusubiza ubutegetsi mu maboko ya rubanda Rwanda iri rero mu buryo bugaragara ryari rije guhangana na emele mu rugamba rwo kuvuga ngo mu by’ukuri nde waharane kwibohora kw'abahutu mu ntangiriro politiki ya habyarimana na emele yivuguruye bari bahuye n'urutare mu nzira yabo kuko emudiyeri yari umuturanyi w'ikigunda kuri iyi ngingo mu ntangiriro z'ukwezi kwa munani peside ishyaka riharanira imibereho myiza na demokarasi naryo ryarashinzwe rishingwa rifite imbaraga muri perezida ya Butare ariko ririmo n'abantu bize benshi ndetse ubwo niko ku rundi ruhande rw'aya mashyaka yose hahise haza peyeri ishyaka ryaharanira ubwisanzure bwa buri wese ryatangiye bavuga ko ari nk'ijuru ku batutsi ngo n'abahutu batari abaheza ngo nibare moderiyiti kuko ngaba ngaba baryinjiyemo ku bwinshi ndetse hanashinzwe irindi rya pedese rya gikirisitu ariko iringiri ntiryabonye abayoboke benshi kuko muri politiki za Habyarimana kwigaragaza nk'umukirisitu byari umukino yakinnye neza muri politiki ze byari byaratumye amashyaka mpuzamahanga ya gikirisitu nka idese international democrats ndetse yari yaramaze kunga umwe na emmanuel nde aya mashyaka amaze gushingwa nibwo perezida habyarimana yagaragaje ko iyi politiki ishingiye ku mashyaka menshi yshyizeho atayishaka ndetse ataaysyigkye ahubwo yayishyizeho ari ugushaka uko yacecekesha rpf inkotanyi ariko na bwo yari yayitiranyije kuko rpf inkotanyi na yo yariihariye uko ayo muri demokarasi kuko ahubwo yari igiye kumwinjirana mu mukino yibeshye ko yapanze ahubwo ikabaumukinankanawmutsindiramo kumirwaahisezamo kutmvikana hagati yaya mashyaka kndi amana yaavugaga ko ashakademokrasi nyuma yari arimo yangiza ari ahubwo bigaragara ko hari abantu bamwe biyemeje gukoresha imbaraga gukoresha uburyo bwose bushobotse imvururu iterabwoba n'ubwicanyi kugira ngo bagere ku byo bashaka byihuse mu kwezi kwa cumi ku mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo icyenda na rimwe hashize amezi ane gusa amashyaka atatu yari akimara gushingwa ariyo mdr peside na pl yashyize hamwe asaba perezida habyarimana guhita ashyiraho guverinoma ihuriweho n'ayo mashyaka ndetse na emele nide akanashyiraho minisitiri w'intebe ndetse ubwo emudeli yo mu kwezi kwa munani ku mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo cyenda na rimwe yari yanatangaje ko bakwiye gutumizwa inama y'igihugu yose abanyarwanda bakaganira ku bibazo byari bihari iyi nama niyo yiswe rukokoma rikaba izina ryahawe faustin twagira Mungu wiyamenyekanye cyane mu nkubiri yo gusaba iyi nama ariko ntiyigeze ziba ariko ku rundi ruhande byo gushyiraho guverinoma ihuriweho byagaragaraga ko bidashamaje perezida habyarimana kuko nta nyungu yabibonagamo tariki ya mirongo itatu n'imwe z'ukwezi kwa cumi n'abiri mu mwaka w'igihumbi kimwe cyenda mirongo cyenda na rimwe habyarimana yashyizeho guverinoma ashyiraho minisitiri w'intebe wo muri emeli enide witwaga nsanzimana silvesiteri ndetse aranarahira ariko iby'iyi guverinoma aya mashyaka ntabwo yabyemeye kubera ko iyo guverinoma yaririmo minisiteri cumi na zirindwi maze cumi n'esheshatu zose ziyoborwa n'abantu bo muri emelene maze imwe yonyine ihabwa gaspari ruhumuriza wabarizwaga muri pedese ryari ishyaka rya gikirisito ibi rero byatumye umwaka w'igihumbi cyenda mirongo icyenda na kabiri warahise utangirana imyigaragara igikomeye yo kwamagana perezida habyarimana na politiki ze kuri benshi byahiseho ikimenyetso cy'uko politiki y'amashyaka menshi Habyarimana byarimana atayishyizeho ayishaka ahubwo yasaga n'aho ari igitutu cyamugiyeho nyamarawe yabikoze atekereza ko ari inzira nziza yo kwaka inkotanyi ijambo ni imyigaragara igatangiye tariki ya munani z'ukwezi kwa mutarama mu mwaka w'igihumbi kimwe cyenda mirongo cyenda na kabiri yitabiriwe n'abantu bari hagati y'ibihumbi mirongo itandatu ndetse n'ibihumbi ijana habyarimana yagerageje gukoresha imbaraga ariko usanga abaturage barariye karungu kuko basaga n'aho bari bagiye kumara imyaka makumyabiri kuva mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo irindwi na gatatu yajya ku butegetsi basa n'abafungiranye muri politiki zibaheza kuri iyi nshuro rero barita yariguhangana nawe ku kiguzi cyose byasaba niyo byaba ari ubuzima bwabo ku rundi ruhande perezida byarimana aho isaha abaheza nk'uribo muri leta gushaka uko hashingwa irindi shyaka ryaza gufasha emele nide guhangana n'aya mashyaka ariko rikaza rifite amatwi arayagiheza nk'uni y'abahutu umwanditsi Andrew Wellis mu gitabo cye sitepudi ni blari yanditse ko habyarimana misiyo yihaye abahiza ngo nibo ku gisenyi barimo jean bosco barayagwiza koroneli seri ubuga koroneli saga twonariyeto na koroneli na torensenge yumva ngo ni uko nguko sederi yaje kuvuka maze ihabwa amaritebu cyane abavukaga icyangugu kugira ngo bigaragare ko ari ishyaka ry'abanyenduga kuko cyangwa ngo itari mu rukiga sederi nayishingwa ityo izi ifite amatwaro akarishya ingenga bitekereza ishingiye kuri ho utupawa yewe tuzakomera ku rwanda rwacu twaje impuza mugambi ubungwe n'ubufatanye ariko ntikoza seberi mukangare rubanda twaje tugutende yego ariko ibyo habyarimana byose yari gukora ntabwo ukuri ko amateka n'ibihe yari guhinduka ahubwo byarangiye aganjwe yemera kuva ku izi mashyiraho guverinoma ihuriweho ndetse anashyiraho minisitiri w'intebe utandukanije ishyaka nawe noneho tariki ya cumi na kane z'ukwezi kwa werurwe mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo cyenda na kabiri perezida habyarimana asinyana amasezerano n'aya mashyaka yo gusaranganya ubutegetsi noneho nyuma y'ukwezi kumwe gusa hari tariki ya cumi n'esheshatu z'ukwezi kwa mata mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo cyenda na kabiri guverinoma ihuriweho yari iyobowe na minisitiri w'intebe disimense nsengeri yaremye yari igizwe na minisiteri icumi n'icyenda irarahira ariko nubwo yemeye guhuza n'aya mashyaka agasaranganya niyo ubutegetsi ibi yabikoze ku gahato arapiyefu inkotanyi yari yibereye ku ruhande irebera ari nako igwa n'urugamba rwayo mu mezi atandatu abanza ay'umwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo cyenda na kabiri inkotanyi nazo zahise zereka habyarimana ko ari umutwe wa gisirikare ukomeye maze zimwambura ibice byinshi ubwo buri wese abona ko inkotanyi noneho zari zimaze kwemeza buri wese ko zahangana na habyarimana ubwo zamwibutsaga ko kweguha icyubahiro gikwiye arapiyefu inkotanyi akayitega amatwi mu ntambara zimaze kumutsinda no muri diporomasi zamutsinze inzi cy'umutwe kuko mu kwezi kwa gatandatu k'umwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo icyenda na kabiri rpf inkotanyi yabashije kugera ku ntambwe y'agatangaza iyo kunga ubumwe n'amashyaka y'imbere mu gihugu ataravugaga rumwe na perezida habyarimana maze ya politiki y'amashyaka menshi yizaniye ashaka gutsinda inkotanyi imuviramo kuba ariwe irwanya kubera kuyikoresha nawe biturutse kuri politiki z’urwango zari zarabase abantu bari bamukikije by'umwihariko abo mu kazu abakurikirira hafi iyi ntambara baravuga bati ''biriya cda rikurura niba ari bimwe mu byateye intambara ni kuki gukomeza kubikurura mwatekereza ko byarangiza intambara bati ko muvuga ngo amashyaka azajya muri guverinoma azasinya amasezerano yo kugira imyifatire itunganye ayo mashyaka ashaka kujya muri guverinoma yabanza akagira imyifatire itunganye akabona kujya muri guverinoma aha ngaha rero hisa abibona ko nta yandi mahitamo afite kuko muri politiki na diporomasi yaratsinzwe ndetse no mu ntambara yaratsinzwe birangira hatiwe kwerekeza mu mishyikirano y'amahoro yarusha nayo yarangiye hasi mu masezerano y'amahoro tariki ya kane z'ukwezi kwa munani mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo cyenda na gatatu ni amasezerano ategeza ashyira mu bikorwa kuko nabwo we politiki ishingiye ku mashyaka menshi yagombaga gusaranganya ubutegetsi n'ayo mashyaka ntayo yari yariyigeze yiyumvamo akaba yari yarayikoze ashaka kwikiza inkotanyi ibi rero byatumye ahubwo akoresha ibishoboka byose arwanya byose byatuma asaranganya n'andi mashya ku butegetsi bimukururira mu gushinga ikiswe Hutu pawa ndetse anageza ku ndundu umugambi wa jenoside ku buryo abari kumwe nawe bawutegura byahise biborohera kuwushyira mu bikorwa nyuma y'iminota mikeya amaze gupfa iki rero kikaba kimwe mu bimenyetso by'uko perezida habyarimana icyitwa demokarasi ishingiye ku burenganzira bwa muntu no gusaranganya ubutegetsi ndetse n'ubwisanzure muri politiki yashingiwe ku mashyaka menshi nk'uko yabyemeye mu kwezi kwa gatandatu k’umwaka mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo cyenda na rimwe byari ikintu atarafite muri gahunda kandi atanashakaga kubera ko uko yakitwayemo byarabigaragaje ahubwo yumvaga ko bigiye kumufasha gutsinda burundu arapefu inkotanyi ariko byarangiye bimuhindukiranye burayacira na ya ku buryo yageze aho umurongo akawura bigatuma apfa ari umuntu wigunze wenyine kuko nawe yahoranye bari baramuteye umugongo bamushinje uruhuri rw’amakosa ngo yari arimo atuma benda gutakaza ubutegetsi nsoza kuri iyi ngingo y'uburyo habyarimana yazanye politiki y'amashyaka menshi ashaka gucecekesha arapeyi inkotanyi twayigarutseho dufashe abantu bahora bibaza impamvu perezida habyarimana yazanye politiki ishingiye ku mashyaka menshi nyamara akaba yaragaragaye kenshi ariwe uyirwanya wabyumvise rero twabigarutseho byihariye mu gusoza ndasoza nshimiranwe mwese twabanye muri iki kiganiro ahasigaye n'aho uba utaha mu bindi biganiro byacu iki kiganiro mwakurikiraga mwagiteguye na bizimana christia naho igihe wakibagejejeho nitwerike safari mwakoze cyane imana ibarinde ariko sha uza uhora uvumba ibiganiro byacu utavuga reba nk'umwanya uba umaze muri telefone mwese muvuga mufite ayahe makuru da reka mbabwire ntimufite interineti nimusure insinzi TV. musobanukirwa amateka n'umuco w'igihugu cyacu mwungure ubumenyi nimuha kandi mudakuze sabusikarayibi kugira ngo ayo makuru meza akomeze abagereho. insinzi TV isoko y'inkuru zicukumbuye zica impuhwa leta ya habyarimana ahise itangira ibikorwa byo kwica abatutsi no kubafunga ibita ibyiciro by'inkotanyi ubwo byari bisobanuye ko intambara ari hagati ya arap inkotanyi na fari yari ihindutse iya moko hagati y'abahutu n'abatutsi rimwe mu ijoro ryo mu kwa mbere mu mwaka w'igihumbi kimwe cyenda mirongo cyenda na rimwe mu masaha ya saa munani z'ijoro perezida habyarimana ari kumwe n'umugore wa gatakanziga n'abandi bantu bo mu kazu barimo yozafunzira n'abaperefe babiri ari bo nzabagerageza uyu yeyubaga ruhengeri na komi bizimungu wa gisenyi ndetse na kolonel Elisa gatwa wari umunyamabanga wihariye wa perezida habyarimana akaba na musaza wa gat kanziga wari kumwe n'umupfumu wari watumiwe muri yonama, iyo nama ngo garagaze ko icyo bari bagiye gupanga kizaba amahoro ngo bose barahuye kugira ngo bapange operasiyo yo kwica umubare munini w'abatutsi muri prefecture za gisenyi na ruhengeri aho za komuni zari gutoranywa n'abaperefe bari muri iyo nama iyo operasiyo yari ifite fagitiri y'ibihumbi 10 by'amadorari y'abanyamerika Nukuvuga yagiraga kuri miliyoni 10 z'amanyarwanda icyo gihe ni amafaranga yari gutanga ngo akoreshwe mu gutwara abicanyi n'intwaro zari kwifashishwa n'aba abicanyi ngo ariko ku bw'amahirwe makiya rwose iki gikorwa cyapanzwe cyaburijwemo n'igitero cyo gufungura gereza ya ruhengeri cyagabwe n'ingabo za rp nkutanyi mu rukerera rwa tariki ya 23 mu kwezi kwa mutarama mu mwaka 991 nubwo iki gikorwa kitakozwe ko cyari cyateganyijwe ariko n'ubundi byarangiye mu gisa no kwihorera ingabo za leta fare n'ubundi zisha abatutsi benshi biganjemo abagogwe kubera umujinya w'insinzwe mu gihe arapiye yafunguraga gereza ya ruhengeri uretse iyi nama kandi Andrew rwerisi yagarutse ku nama zitandukanye zayowe na agata kanziga harimo iyo uyoboreye mu rugo rwa simba ikangwa i remera mu kwambere hari umwaka w'igihumbi kimwe cyenda mirongo icyenda n'arindwi urugo rwa simba ikangwa rwitwaga tempo cyangwa se ingoro y'urusengero nanone abandi batangabuhamya bagaragaje indi nama madame agata yitabiriye iyo yabereye mu rugo rwa koronelisi agatwa aho yari ari kumwe n'umugabo Perezida habyarimana Musaza we zigira nyirazo umuherwa ikabuga felicien nzirorera yoseph na muramu ubwo wari muri umuna wa perezida habyarimana dr Bararenga na siraf iyi nama yareberaga hamwe uko urugamba rwagendaga ndetse nareba uko urubyiruko rw’abahutu rwagombaga guhabwa ubushobozi rugahangana n'umwanzuro w'umututsi aha ni naho kabuga yasabwe gutanga inkunga y'amafaranga ari gufasha mu igurwa ry'intwaro n'imyambaro y'intera hamwe undi mutangabuhamya waganiri na Andrew Wellis nawe yagarutse ku nama gata kanzigube yayoboye mu mwaka w'igihumbi kimwe cyenda mirongo cyenda na gatatu ku gisenyi mu rugo rw'uwitwa weri sibanze iyi nama yanitabiriwe n'abandi bantu bakomeye barimo bagosora kabuga felicien na mata yongera umpatse mu byavuzweho ngo nuko kabuga yongeye kwemera inkunga ye mu mafaranga afashe intera hamwe ngo noneho muri iyi nama gatubwe yasezeranyije ko azaha intera hamwe inkunga y'imyambaro ndetse inshingano zo kubinuza ziha musaza we zigira nyirazo porote alias menshiyezere nyuma koko isezerano ryabaye isezerano agatakanziga yahaye miliyoni eshanu z'amafaranga y'u rwanda Robert wayoboraga intera hamwe ku rwego rw'igihugu aya yifashisha abayobozi b'interahamwe kugendagenda igihugu cyose mu bikorwa byo gushyigikira interahamwe. ntabwo inama zo gutegura umugambi wa jenoside no kuwushyigikira bicaye mu nama zitandukanye byahagarariyeho kuri Agata Kanziga. kuko nk'ubwo tariki ya makumyabiri na karindwi gashya ntarengwa umwaka w'igihumbi cyenda mirongo cyenda na kane muri hoteli ya perezida habyarimana ya rebero horizoni yari ku musozi yitiriwe wa rebero habera inama yari igamije gukusanya amafaranga yo gufasha interahamwe. ku isaha ya saa moya z'umugoroba kuri uwo munsi perezida habyarimana yifubitse ikote rye iruhande rwe hari madamu agatakanziga maze bageze kuri iyi hoteli yezefunze irorera wari wateguye igikorwa atangira ashimira perezida ko we yemeye kwifatanya nabo iyi nama yari yanitabiriwe n'abantu batandukanye barimo pasiteri musabe wari muri umunara wabagosora mishele bagaragaza wategekaga inganda z'icyayi muri iyi gahunda yo gukusanya amafaranga ahabonetse hagera kuri miliyoni eshatu ako kanya ndetse uyu muhango usozwa n'indirimbo za bikindi uretse n'ibyo mu gihe cy'itangira ry'umutwe w’interahamwe madamu agatakanziga habyarimana ubwo yatumiraga insoresore za mrnid ariko zari zitarakomera ngo zihinduke interahamwe isi yamenye maze agahurira na zo muri hotero rugwira akaziha amabwiriza uyu rwose bidasubirwaho yagize uruhare rukomeye mu kure mu mutwe w'interahamwe ibyo ntibishidikanywaho ndetse ubwo agatakanziga yatumiraga bamwe mu bayobozi bazo mu rugo kwa perezida habyarimana akaganira nabo uretse kwinjira muri politiki n'imitegekere y'igihugu mu rugo rwa perezida habyarimana naho hari hihariye ukwaho ubundi agatakanze ga na perezida habyarimana kumpul yabo kenshi yagaragaraga nk'iyishimye ndetse rwose kenshi cyane yajyaga gusenga buri cyumweru kuri se misheri ariko imyaka yose basaga naho hari ibyo bari baragiye bahisha ku buryo ntawe ari kubamenya ariko kuva mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo cyenda kutumvikana kwabo kwafashe indi ntera ndetse biranarenga cyane maze hagati y'uyu muryango w'abantu bari bakomeye kurusha abandi mu rwanda urukundo bahoranye rutangira kuzamo urwikekwe maze kenshi uwo inshuti y'umuryango wabo umusenyeri vincenti akajya gerageza guhuza aba bantu bombi mu gihe babaga ngo ndetse yewe niyo agatakanze gahugana gagega kwibera kwa musenyeri vincent senyumva bidasanzwe muri iyi myaka yo kuva mu mwaka w'igihumbi kimwe cyenda. mirongo icyenda perezida habyarimana atangiye kugaragaza ko yararambuye ibyemezo byafatwaga n'umugore wafatanyije n'abasaza bigakorwa perezida habyarimana atabizi cyangwa se atabimenyeshejwe ubwo rero kutumvikana kwabo kwatangiye gufata indi ntera ikomeye Andrew Wellis yandika kuri iyi ngingo yagaragaje ko rimwe perezida habyarimana yageze kujya kuri hoteli y'umuryango we yari iri ku musozi wa rebero ngo hageze umugore wategeka abarinzi ko utamwemerera kwinjira burundu neza neza perezida arumirwa asubira mu modoka ye iyo yaturutse ngo ibi nabyo byo kumufata gutya byakururiye perezida habyarimana mu kwishakira abandi bagore b'inshuro ku ruhande noneho bihuhura burundu mu bantu bari bafitanye mu buryo budasanzwe ugatakanzwe yasaga n'aho ari wategekaga igihugu uyu yari igitangaza bitavugwa kuko ububasha hafi ya bwose mu gihugu bwarangiriraga we byasaga n'aho hejuru nta wundi wari uhari muri ibi bihagata akanziga komeye atya byagarutsweho kenshi n'abantu batandukanye bibanda ku bikorwa yakoraga nk'umuntu wari ufite ububasha butandukanye nk'ubwo mu ibara wifunguye yanditswe n'uwaho uzayobora oremforo nibwa na christophe mpfizi ni ibara uwa yiserorezozero aho iri zina ryahujwe na zedi yazigira nyirazo. muri iyi bara uwa yagarutse ku bufatanye bwa zedi na mushiki mushikiwe agatakanziga ngo ndetse bidasanzwe iyibaruwa yababaje cyane agata kanzigaha byarimana uretse n'uyu undi munyamakuru wari warakoranye n'akazi igihe kirekire bitaga janvier afrika na we mu nyandiko ze yagarutse ku bikorwa bya gata na basazabe ubundi bisa naho kuva amashyaka yatangira kubaho mu mwaka w991 ari bwo noneho abanyarwanda bamenye ububasha ndetse na za diri za ko ataraboneka zakozwe n'akazu ndetse hanamenyekana byinshi byari byihishe inyuma y'inseko y'umugore wa perezida wa repubulika agata kanziga ka habyarmana ugushwana kw habyarimana n'umugore we kwafasha indi ntera ku buryo umubano bahoze bafitanye nk'umugabo n'umugore wageze ahsa nurangiye ahubwo perezida habyarimana natekereza ibyo gutandukana na kanziga gutandu ka ku ngingo yo kumvikana na rp inkotanyi no guca politiki zishingiye bwoko nironda karere byashwanishije umuryango habyarimana habyarimana nk'umunyapolitiki wari perezida nubwo atashakaga kubura imbaraga n'umubasha yahoranye byo gutegeka no kugenzura byose mu gihugu atavugirwamo ariko yabibonye neza ko isi yari yamaze guhinduka koko urwego mpuzamahanga ntaho yari afite acikira igitutu yashyizweho na rpf ndetse n'amashyaka ataraugaga rumwe maze atangira gutekereza ko ashobora kumvikana n'izi mpande zose ariko akaguma ari perezida gusa ku mugore we we nta kindi yashakaga kumva kitaiko abahutu babakiga mu bushiru bagombaga kugumana ku kibi gahangana nazo ndetse abanyapolitiki bo mu gihugu imbere bagira ngo baravuze bakicwa bose ndetse ubwo n'abatutsi bose bagatsembwa noneho umunyarwanda w'umuhuta akabona amahoro arambye agata akanziga habyarimana nuko yabyumvaga inzira n'imyumvire bitandukanye ku masezerano hagati ya habyarimana n'umugore we agata akanziga isa n'iyaciye akagozi gato kari hagati yabo umwe agasigara nk'umunyamahanga ku wundi ibi bitekerezo bya gatani nabyo yari ahuje na benshi mu kazu barimo ngira umfatse nanzirorera baje kuyobora emele mu gihe cya jenoside ndetse n'abasirikare bakuru nka n leta na koloneri senkiumvanatore n'abandi batandukanye ariko noneho byose byahuhutse aho amasezerano habyarimana yemeye kuyashyiraho umukono ku buryo na nyuma yaho yewe no kugeza mu mwaka w'igihumbi kimwe na mirongo icyenda na kane habyarimana n'umugore we agatakanze gurutse ku izina ngo naho ubundi rwose ntibari bagihuje habe na gake bari baramaze kubyara nabo nta kindi cyari kibahuza ibi byose byatumye perezida habyarimana ahinduka nk'umuntu watoye umutwe wari ufite ihungabana ridasanzwe kuko umugore we yishakiye yari yaramaze kumutera umugongo hafi muri byose ngo kuko nubwo yakomezaga kwitabira k arasisi ka gisirikare ndetse akajyan mu misa ariko yagaragaraga nk'umuntu ufite ishavu kandi washobewe ku buryo ngo no mu rugo rwose we perezida habyarimana yatumiye abayobozi b'interahamwe ku rwego rw'igihugu ubwo ni perezida wazo kajugarobert na bavisi perezida babiri george rutaganda na fenias ruhumuriza bari kumwe n'umunyamabanga ndetse n'umubitsi hiyongereyeho n'umuherwe kabuga kugira ngo aganire nabo maze mu gihe yari atangiye kuvugana n'aba batumirwa be ngo agatakanze gahise agira mu rugo maze amuca mu ijambo ahindura ibiganiro ngo ndetse mu kanya gato sira ferwabukumve umwe muri basaza be abarahageze maze burundu inama ya habyarimana barayangiza asigara ntacyo kuvuga afite arumirwa ahubwo bo bizamurira ibindi biganiro bitari bifite aho bihuriye n'ibyo yavugaga umutangabuhamya watanze ubuhamya akaba ataratangaje umwirondoro we kubera umutekano we mu gihe yatangaga ubuhamya mu rukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwashyiriweho u rwanda yavuze ko aba batumirwa bavuye mu rugo kwa Perezida Habyarimana mu yine z’ijoro ariko ngo buri wese wari uri aho ngaho yabonye ko perezida habyarimana ntawe ubasha n'imbaraga yari agifite ahubwo byose byari mu biganza by'umugore we agatakanziga ndetse n'umuryango we ku buryo nk'umugabo mu rugo nk'uko asanzwe afatwa mu muco w'abanyarwanda nta nijambo yashoboraga kugira ku bashyitsi yari yatumiye perezida habyarimana ntaho yari asigaye mu mezi ya nyuma y'ubuzima muri perezida habyarimana yari umuntu wababaje uteye agahinda n'impuhwe kubera ko ahantu hose yasaga n'uwagotoye muri gereza atari kubasha kwivanamo kuko ubwo no mu ishyaka rya matayo ngira umpatse wari waramusimbuye kuriyobora atariamworoheye kuko no nokitarikiya 1 mu mwaka wa 1993 ubwo muri uganda atamubwiye byatumye bashwana cyane amubaza impamvu atari yamugishije inama mbere kujyayo mu gisirikare abasirikare babaheza niba barimo bagosora nsenge yumva na tore n'abandi bari barasezerewe mu gisirikare bagifite imbaraga barimo serr ubuganarwa gafilita nabo ntibari bamworoheye kuko bo banamuhoraga ko yari yarabirukanye mu rugo rwe naho yari akomerewe bidasanzwe kuko washingiwe ku makuru yatanzwe n'incuti ye y'igihe kirekire ya perezida habyarimana yitwa paul heniliyo wari warabaye mu rwanda mu gihe kirenga imyaka itanu wari uziranye na habyarimana byihariye mu gihe yaganiraga n'abakozi b'iperereza b'uburigi ku rupfu rw'abasirikare babo mu rwanda uyu paul heniliyo yavuze ko muri icyo gihe cy'amezi abanza na kane perezida habyarimana yari yarahagaritse kurya iwe mu rugo ku byokurya byabaga byatetswe n'umugore we aho guhera rero umutetsi we bwite kandi wihariye wamuteguriraga ifunguro rye ngo habyarimana gupfa aruzwa si rwo rupfa yashakaga gupfa nkuko byari byaragendagiye umusangirangendo we w'igihe kirekire yarahiritse ku butegetsi kayibanda gregoire umwe mu barindiye umutekano perezida habyarimana mu myaka cumi n'ine yose witwa senyeri salatiye mu buhamya bwe yabigarutseho ati kuva intambara y'umwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo cyenda yatangira habyarimana yakundaga gukora mu ijoro kenshi ariko kuva mu kwa kabiri kw'igihumbi magana cyenda mirongo cyenda na kane yatangiye kubaho yigunze ndetse yitaza umuryango we cyane ku buryo yarasigaye yakirira abashyitsi be kure y'urugo rwe aho yumva agatekanye kandi yizeye ku buryo nta wabimenya cyangwa se ngo amubone ubwo ni ubuhamya bw'umwemucungiraga umutekano bya hafi noneho wanamubonye bwa nyuma tariki ya gatandatu z'ukwezi kwa mata mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda na kane ubwo yinjiraga muri faruku mirongo itanu na salamu ubwo rero ni na amakarita yo muri politiki yo gutekereza amasezerano y'amahoro yarusha yari arimo amushirana muri make yari amaze kunanirwa ariko byose byarimo bimwaho ntibyari kure y'uburyo yabanye n'umugore we agatakanziga kuri benshi bati rwose habyarimana yari yarashatse nabi bidasanzwe kuko ni no muri ibyo bihincuru zo gupfa kwe zatangiye gukwirakwira hose ndetse nawe arabimenya nanone kuri iyi ngingo Paul yo mu buhamya bwe yabigarutseho inshuti ye bari baziranye mu gihe cy'imyaka irenga mirongo itatu rero iyo mwizeraga bidasanzwe mu mpera z'ukwezi kwa gatatu perezida habyarimana afashe urugendo yerekeza ku kiyaga muhaza aho we n'uyu mugabo bahuriye maze mu bwato bwabo bombi berekeza rwagati mu mazi aho bagiranye ibiganiro byabo byihariye bizeye neza ko nta muntu n'umwe ubumva ngo muri ako kanya Paul poroheriwe yamubonaga nk'umuntu wari ufite ibibazo byinshi ananiwe cyane ndetse rwose anacitse intege ngo habyarimana yamubwiye ko yifuza gutandukana na gata kanziga aho yamubwiye ati ndashaka kumuva iruhande nkagenda rwose ndashaka divoruse aho niho umubano waba bombi wari ugeze ngo perezida habyarimana yari amaze no kurambirwa umwanya wa perezida wa repubulika yashakaga kwigendera burundu ngo kuko mu mwaka w'igihumbi kimwe na mirongo cyenda na kabiri Ubwe bari mu rugo bari kumeza ngo yabwiye abahungu be ko yarwaye kandi nanone yumvaga ananiwe ngo yumvaga bidasubirwa aho akeneye kwiruhukira ngo reka ako kanya umugore we agati yahisemo kubita ku munwa ngo ndetse asaba abahungu be kudakomeza kumva ayo magambo yase muri iki gihe cya nyuma cy'ubuzima bwe habyarimana ari wenyine nta wundi yabwira yari yigunze bitavugwa byasaga neza neza n'ishusho y'akayibandagiragare mu gihe nawe yari afungiranye ntawe yakwitabaza ku buryo hari n'ababihuza no kuba ari ibihe byarimo bimwishyuza ibyo yakoreye inshuti ye perezida Kayibanda. abandi nabo batiyararimo asoma urwo yishigishiye kuko izo mbaraga umugore we agata yari afite ndetse n'abaramuwe ni we wari warabemereye ko bazigira ngo ubwo rero byari bimugarutse ariko nawe ntacyo yari afite abikoraho ni uko nyine yemeye guhebera urwaje mu birori bya pasika ku itariki ya gatatu z'ukwezi kwa kane mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo cyenda na kane mu nyubako yari yari mu gasiza ku gisenyi nibwo mu birori yaganiriye na jacques Roger wamubwiye ko umuryango w'abibumbye wari ugiye kuvana ingabo zabo mu rwanda kubera gutinda ngo mu ijoro ry'uwo munsi nibwo habyarimana yafashe icyemezo cyo gushyira amasezerano y'amahoro ya rusha mu bikorwa ngo ubwo yafataga icyo cyemezo bwakiye ku wa mbere ya kane amenyesha enoke ruhigira wari umuyobozi w'ibirobye ko agomba gutegura imihango yo gushyiraho guverinoma y'inziba cyuho yaguye ni guverinoma yateganywaga n'amasezerano yarusha ya ngo agitangir itegeko ku rundi ruhande umugore we n'abandi bari mu kazu na bo bahise bafata icyemezo cyo kumwica ngo kuko noneho kuriye inshuro guhera ku mugore we n'abandi bantu bo mu kazu babonaga inyungu mu rupfu rwa habyarimana kuruta kubaho kwe kuko rwari kubemerera ko jenosid itangira batsemba abatutsi ndetse bagatangiza intambara kuri rp tariki ya gatandatu mata mu mwaka ubwo nama y'abakuru b'ibihugu bo mu karere yari yabereye idalisalamu ideyyauko 5 yararaswe maze perezida habyarimana apfa ubwo ndetse kuva iyo saha mu mategeko agatakanzi gahabyarimana atangira kwitwa umupfakazi indege ya fulukano mirongo itanu ikimara kuraswa mu nyubako ya perezida i kanombe agathe yarahari ari kumwe n'abana be batatu batatubarimo jali kubwibona agiye gufotoraho iyo ndege yari imaze guhitana se yaririmo igurumana jean umukobwa we mukuru ndetse bwe marie marisie habyarimana ndetse na bararengana muri umunwa wa habyarimana hisa hagera ari kumwe n'umugore we mukamusoni katarine muri umunwa wa gata n’abana be batanu abantu batangiye kuhagera bifuriza gukomera ndetse na telefoni zivuye imihanda yose zicicikana ziza kumwihanganisha ariko bitandukanye n'undi mugore wese upfushije umugabo akunda agatakanziga we yari ahuze cyane kuko kuri we byari bitandukanye rwose ibyaha byarimana warupfuye se yayari ingingo kuri we mu buhamya bwa suzana seminega wari inshuti ya gata kuko bari barakuranye yagarutse ku byo yabonye amaze kugira mu rugo rwa perezida habyarimana aje kwihanganisha inshuti ya kera yari imaze kugira ibyago nk'ibyo byo gupfusha umugabo muri ako kanya ngo ubwe yiboneye agatakanziga arimo yandikisha amazina y'abanyapolitiki bagombaga kwicwa bari barangajwe imbere na madamu wiringi imana gata wari minisitiri w'intebe wishwe bukeye bwaho uwitwa jabirara mu buhamya bwe we yavuze ko madamu agatakanzi gaahabyariimana ari kumwe n'abashiki bahabyarimana bababikira ubwo bari baramukazi be yasabye ko wiringiy imana gata landuwari ndasingwa kava luganda joseph na foster ucogoza bagomba kwicwa ngo buri wese wari uri muri urwo ruwazi neza kw agatakanzi ga yavuze ko hagomba kubaho kwihorera kandi hakicwa batutsi bose kubw umugabo we muri aka kanya asaga n'aho ari we wari usimbuye umugabo we ku butegetsi maze ubwaho uburenganzira bagosora wari umuyobozi w'ibiro bya minisitiri w'ingabo kugumya kugenzura ibintu akamuha raporo nta guca ku ruhande habyarimana amaze gupfa ubutegetsi n'ubundi bwagumye mu maboko y'akazu kandi mu kazu nta muntu wari hejuru yakanze ibyo ni n'ingingo yari izwi neza bagosora kivi imbere ya nyirabuja muri iryo joro ni nabwo yagiye gusinya ku itangazo ryagombaga gucishwa kuri radiyo rimenyesha urupfu rwa habyarimana ndetse no kuyobora inama y'iswi y'akanama k'abasirikare kari gafite inshingano ka zo kuyobora igihugu nyuma y'urupfu rwa perezida habarimana tah muro yariari ari kumwe nabasaza be bigaragazwa ko yari arimo ahabwa raporo y'uko jenoside yatangiye gukorwa abatutsi batsembwa ndetse n'uburyo intambro yari igiye kwerekezwa kuri rp inkotanyi kuko ingabo zayo zari muri senide zarimo ziraswaho mu rugo rwa uyu yari akomeje agenzura ibintu byose ndetse akagishwa inama ku cyajyaga gukorwa cyose ibi bigahita binumvikanisha uruhare rwo mu ishyirwaho rya leta y'abatabazi yakomeje umugambi wa jenoside wo gutsemba abatutsi kuko mu kwemezwa kwayo yagombaga kugishwa inama nuko byari bimeze ku rundi ruhande tariki ya cyenda z'ukwezi kwa kane mu mwaka w'igihumbi kimwe na cyenda mirongo cyenda na kane igisirikare cy'ubufaransa cyatangiye operasiyo amahirize yo gucyura abaturage n'abandi banyamahanga bari mu rwanda ndetse ngo baza nta gahunda yo gutwara abanyarwanda bari bafite ariko bageze mu rwanda ku mategeko ya Perezida perez ubwo ingwa yategetse ko bagomba guhera ku mugore wa perezida habyarimana ni bwo kuwa gatandatu tariki ya cyenda z'ukwezi kwa kane mu mwaka w'igihumbi kimwe na kimwe mirongo icyenda na kane koronel gregoire de yahise agira ugusura gutunguranye mu rugo kwa perezida habyarimana aje kubwira madamu agatakanziga habyarimana ko ahawe ikaze mu mujyi wa pari agata na we yari yamaze gufata umwanzuro wo kujya mu bihugu by'uburengerazuba gufata akaruhuko ndetse rwose yahisemo gushyira ububasha mu biganza bya bagosura ngo amusimbure ku mwanya ndetse na musaza we zigira nyirazo agata kanzigaye yumvaga ko ari igihe gitoya zahita agaruka mu gihe igihugu cyari kuba cyamaze gutekana nta kajagari karimo ubwo kuri we yumvaga ko ari igihe abatutsi bazaba bashyize na RP inkotanyi yatsinzwe urugamba muri make nta n'umwe wari kuba kimuteje ikibazo nyamara ntiyamenye ko ubwo bwaribwo bwa nyuma yari avuye ku butaka bw'u rwanda yari amaze koreka mu nkengero y'umuriro ya jenoside yo kurimbura abatutsi biturutse kuri politiki z'urwango irunda bwoko n'irunda karere zimakajwe nawe ndetse n'umugabo we n'abandi basangira ngendo beba hafi bo mu kazu ndetse yumvaga ko kujya mu bufaransa yari agiye gukora za diri zitandukanye mu gushaka intwaro n'ubundi bufasha bwari gutuma ingabo ze zitsinda intambara yumvaga ko kandi mu bufaransa yari agiye kubona urubuga rwo kuvuga mu guhangana ku rwego rwa politiki mpuzamahanga ndetse akanabona umwanya wo kubwira itangazamakuru mpuzamahanga ibyo arimo bibera mu rwanda mu nyungu ze bwite nyuma yo gusurwa na desain hahise hakurikiraho kuzinga ibyangombwa byose kandi vuba avuba avu kuko indege yari igiye guhita iguruka maze ku isaha ya saa cyenda z'umugoroba zo ku itariki ya cyenda z'ukwezi kwa kane mu mwaka w'igihumbi kimwe na mirongo cyenda na kane agatakanziga ari kumwe n'abana be batatu muri umuna we mukamusun'umugore n’umugore we bararengana n'abana be batanu n’umukwe wa rufonse ntiriva munda na musaza wesilaferi wa bukumba buriya indege yacakanyiriza ijana na mirongo itatu ibajyana ipari ndetse bukebweho abana bo muri oroferi na sentagati yari yarashinzwe na gatakanziga ngo ujye yakira abana b'abasirikare baguye ku rugamba nabo bajyanywe n'ingabo z'ubufaransa zari muri operasiyo ya Marise maze abakozi b'abatutsi bakoraga muri iyoroferi baricwa kandi bicwa nabi iyiciro ryaba abakozi ryakozwe na madamu agatha kuko ubwo iyo atanga itegeko ryo kutagira ubakuraho mu gihugu cyari cyuzuye intera hamwe n'abasirikare bari bamaze kuba bicanye i ruharwa nta n'umwe wari gutinyuka gukora kuri aba bantu kubera ububasha n'imbaraga by'akataraboneka bya Kanziga. ariko ibyo ntabyashakaga kuko aba bari abatutsi iyiciro ryaba abakozi ryagizwe ibanga rikomeye kandi ntibyongera kugarukwaho kuko byari kwangiza isura ya madamu agatha kanziga habyara imana cyangwa se first lady agata kanzi gahabyara imana ndetse no mubikira wareraga abo bana w'umufaransa akazi yabujijwe kugira icyo avuga ndetse ageze mu bufaransa aho isi ajyanwa hatagerwa n'umuntu uwo ari we wese aba ahacecetse ngo atazavuga uruhare rwa gata yiboneye muri jenoside yakorewe abatutsi by'umwihariko muri orufeli na senta agate. nyuma y'iminsi navuye mu rwanda hari tariki ya cumi na gatatu z'ukwezi kwa kane mu mwaka w'igihumbi kimwe cyenda agata kanzi gari kumwe ba n'abantu bari kumwe nawe yageze mu bufaransa maze yakirwa mu byubahiro byose bikwiye umugore w'umukuru w'igihugu mu ishusho yo kumuha indabo nziza z'igiciro cy'agatangaza zari zove kwa perezida mitera ziherekejwe na sheke ibihumbi mirongo itatu na bitanu by'amadolari yo kumufasha nk'impunzi aho ku kibuga cy'indege yakiriwe na minisitiri w'intebe edouard baradu wari kumwe n'abandi bana ba perezida habyarimana barimo jean pieri habyarimana leo habyarimana jean claude habyarimana marie hose habyarimana na bernard habyarimana bari baje kwakiranyira n'abandi bavandimwe babo uyu muryango uhise werekezwa muri hoteli yitwa foresitihili hoteli yari iri mu mujyi wa pari rwagati yishyirwaga na leta y'ubufaransa maze nyuma y'igihe k'ibyumweru bibiri bahise bimukira mu nyubako imana yari yaraguze mu bufaransa yari iriahitwa vilamozar kuri czm ondisom mu mui wa pari uyu mugore agatakanziga yariarimo abaho mu buzima bwo muri hoteli y'inyenyereshano nyamara abatutsi mu rwanda barimo bicwa kuva ku bana b'ibibondo ndetse n'ibitambambuga kugeza ku politiki nyinshi yashinje izindi akazishyigikira benshi batuye abandi ngo yo kiri hafi by'umweru bitatu none hagati ari umuryango we bashyize hanze ibarowa ndende igaragaza ibigwi bya perezida habyarimana mu myaka irenga makumyabiri maz ategeka urwanda iri tangazo ryakurikiwe n'ikiganiro yagiranye n'abanyamakuru ba sheni ya televiziyo y'ababiligi yitwa rtbf muri ibi biganiro byose yibase yabo yitaga abanzi b'amahoro bivuganye habyarimana ndetse yanigaragaje nk'umupfakazi w'umukene ugomba kugirirwa impuhwe n'imbabazi nyamara yari atuye muri aparitema y'agatangaza nahenze bitavugwa hashize amezi atatu avuye rwanda ingabo za rp nkutanyi zatsinze urugamba zihagarika jenoside yariirimo ikorerwa batutsi maze abona bagenzi be bandi bafatanyije kwishyura mu ntambara muri jenoside batangira gutsemba abatutsi barumirwa maze batangira gukubita hirya no hino isi maze nayo ibabana ntoya bitavugwa maze agatakanze gahatangiye afite icyizere cyinshi cyo kuvugana n'itangazamakuru y'abihunga asa n'uburi wirengero kuko kuri iyi nshuro byasaga ntacyo afite cyo kuvuga ubu rero hashize imyaka makumyabiri n'irindwi jenoside yakorewe abatutsi hagaritswe agatakanze Habyarimana agiye agarukaho gake cyane kuko umuryango wa habyarimana waturanyije jaride habyarimana umuhungu we muto ngagira abari wuvugira naho nyine n'abandi bavukana ntibapfa kugaragara gusa nubwo gatatu avuga yakoze byinshi kugira ngo yikure mu isoni n'ikimwaro nkaho yagize uruhare rukomeye muri robingi ataraboneka y'umucamanza jaride ruguil yo gushinja abayobozi bakuru b'u rwanda bahoze mu gisirikare cya arape inkotanyi ko aribo ya perezida habyarimana ndetse nubwo yari yacecetse ariko agatakanze igahe akoranye ibya hafi na buri wese warwanyije leta y'u rwanda kuva mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda na kane uhereye kuri arir abac ntako atagize rwose mu gukora byose ashoboye kuri iyi ngingo muri iyi myaka yose kuva mu mwaka 1994 ntabwo yumvikanye kenshi mu itangazamakuru naho yumvikanye hose yumvikanye nyine avuga leta y'u rwanda nabi kandi birumvikana ko ata nayivuga neza ndetse jobundahangaha yongeye kumvikana mu kiganiro cy'uruhererekane kuri radiyo ijwi rya amerika avuga ku byakudit mu mwaka wa 1973 aho yumvikanye yumvikanyiitandukanye niyo kudita ko nta cyo yari ayiziho ariko abazi neza ibyo bazi ko rwose agatakanziga n'umuryango we bari bazi biri gukorwa ku musaruro yagezeho kubacigatiza ubutegetsi mu myaka irenga makumyabiri uyu munsi agatakanziga yari yari afite imyaka mirongo irindwi n'icyenda y'amavuko arabura umwaka umwe ngo yizuze mirongo inani aracyaba mu gihugu cy'ubufaransa ho kugeza ubashakisha ibyangombwa by'uko ari impunzi ariko yarabibuze ndetse n'ejo bundi umucamanza yaramuhamagaje kugira ngo asobanure aho ahuye n'ibyaha by'umujandarume w'umufaransa paul baril ndetse kandi ubutabera bw'u rwanda bwatanze impapuro zo guta muri yombi uyu mugore kugira ngo afatwe aburanishwe ku byaha ashinjwa birimo uruhare rwe rwihariye muri jenoside yakorewe abatutsi ndetse jeundahangaha mu kwezi kwa 5u ku mwaka 221 igihe perezida w'ubufaransa yemeraga uruhare rw'igihugu cye muri jenoside yakorewe abatutsi yongeye kugaruka ku izina gata kanzi gahabyaraimana nk'umwe mu barebwa n'ibyemezo by'ubutabera mu gukurikiranwa ku ruhare rwe muri jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'994 icyo ntazi neza ngo niryo ariyo bishobora kuzabahonga agatakanziga habyarimana bazwi uko yahemukiye u rwanda n'abanyarwanda bose muri rusange niba nange mpari ngomba ibagezeho kandi nshoje ntiyo rero kuri iyi ngingo yihariye twagarutse ku buzima bw'uwahoze ari umugore wa perezida habyarimana ariwe we madame agatakanziga habyarimana gusa nsoza ngo nkwibutse ko byinshi kuri agatakanziga nakubwiye muri iki kiganiro nabivanye mu gitabo nasomye bita sitepudi ni blad akaba n'umushakashatsi w'umwongereza endi ruwerisi iki gitabo uyu mugabo yagikoranye umwihariko uhambaye aho yibanze ku bikorwa byihariye by’akazu nawe niba ushaka kumenya byinshi ku kazi no ku bandi bari bakagize batari madame agatakanze gahabyara imana nagukangurira kugisoma nawe ukamenya byinshi rero nshimiye mwese twabaye muri iki kiganiro hasigaye naho uba utaha mu bindi biganiro byacu ndabibutsa ko iki kiganiro mwakurikiraga mwagiteguye na bizimana christian naho iyo bagitunganyije mu majwi nkanakibagezaho nitwirike safari mwakoze cyane imana ibarinde imana ibarinde imana ibarinde ariko sha uzahora uvumba ibiganiro byacu utavuga reba nk'umwanya uba umaze muri telefone mwese muvuga mufite ayahe makuru da reka mbabwire ntimufite interineti nimusure insinzi TV musobanukirwa amateka n'umuco w'igihugu cyacu mwungure ubumenyi nimuhave kandi mudakoze sabusikarayibi kugira ngo ayo makuru meza akomeze abagereho insinzi TV isoko y'inkuru zicukunguye zica inkuhaha